Tubaye ikaze makuru yacu y'imikino twizere ko mumeze neza cyane kandi subscribe ugeze bwa mbere kuri iyi channel. Iyi ni channel nshya izanye icyo bita impinduka hatari. Abafana b'ikipe ya APR ni muze mwegere hafi. Iyi channel izanye icyo bita breaking news nge ubasuhuza no bifuriza ibihe byiza. Banyita kwizera ninge mugiye kujya mubana mu biganiro bya buri munsi kuri iyi YouTube channel ya mbere igiye kujya bagezaho icyo bita Zandani mu equipe bayita Louis Talk Sport TV. Udukurikiye twizere ko umeze neza cyane, amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba twizere ko umeze neza kandi ukomeje kugenda ugubwa neza. Abantu mwamaze gukanda subscribe rwose ndabashimiye cyane. Iyi channel ni nshya cyane, wo kanze subscribe uruwa gaciro. Mureke twimanukire muri Zandani muri epi nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu ngo iri gushaka bamwe mu bakinnyi bakomeye cyane muri shampiyona ya Cameroon ndetse no muri shampiyona ya Togo. Bayita nyamukandagira sha. Ubundi ikipe ya APR murabizi ko ubuyobozi bwayo bwafashe umwanzuro w'uko bugomba gukora transfer zabo bwitonze cyane, kuko babonye ikibi cyo guhubuka, kuko muribuka seze ebyiri zose zishize abapampe barindimura ekipe rwose habayemo uburangare. Ariko ubu ngubu ubuyobozi bukuru bwa APR n'abayobozi b'ikirenga ba APR yaba bigeze kuba bayobora ikipe ya APR ndetse n'abayishinze bose baraje ishinga n'ikintu kimwe no kureba ngo transfer turi bukore ziraba ziri ku ruhe rwego, zizatugeza he, turazana abakinnyi bari ku ruhe rwego, ese bazatugeza he? Ibyo ngibyo nibyo bibahangayikishije, niyo mpamvu bashyizeho inzobere mu kubakorera transfer. Noneho uyu mwaka abantu bagomba kugurira ikipe ya APR rwose nibyanga ni kwa kundi uvuga ngo rwose byanze bimwe bisanzwe bya bindi bisanzwe nyine ugura umukinnyi ugasanga wenda agize ibibazo bindi bituma atitwara neza. Ariko ikipe ya APR rwose abantu yashyizeho ngo bakore transfer zayo n'abakinnyi bakomeye cyane igomba kumanura. Kandi nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu yatangiye ibiganiro na bamwe mu bakinnyi, nk'uko hari hashize amezi abiri ibindi bivugwa ko ikipe ya APR yagiye ku isoko. Ariko ikipe ya APR muri uku kwezi kwa gatandatu nibwo ubundi yinjiye ku isoko neza cyane, yinjirira muri Cameroon nimero 7 mu mugongo, akina nimero 7 igororotse. Uyu nguyu rwose ngagomba gusimbura bita Hakim Kiwanuka ngo uteganywa kuba yagurishwa n'ikipe ya APR muri Kazakhstan, ko ngo amakipe muri Kazakhstan ari kwifuza uyu mutaramu bita Hakim Kiwanuka. Ikipe ya APR ngo irashaka umusimbura kandi kabone niyo uwo bita Hakim Kiwanuka ngo yaguma muri APR rwose ngo babona atari ku rwego rwiza rwo kuba yaheka ikipe nka nyamukandagira. Barakubwira bati turamanura undi munyamahanga hataye. Uyu mutaramu wambaye nimero 7 muramubona, bamwita ngo ni Abdul Krum Salim. Uyu mukinnyi afite imyaka 29, yavukiye mu gihugu cya Cameroon, avukira aho bita mu gakaritsiye bita ngo ni Gunde Cameroon. Tukaritsiye ko tuba ari ibindi bindira. Uyu mutaramu rero ndi kubona afite imyaka 29 y'amavuko, kuko ndi kubona ngo amaze gukina ikipe y'igihugu ya Cameroon imikino 15 ayitsindira ibitego 4. Urumva ni umukinnyi usanzwe ariko aragerageza cyane rwose gukina ikipe y'igihugu nka Cameroon ifite abapuro bari ku rwego rwo hejuru, ukabonamo imikino 15 kandi ukagerageza no gutsinda. Ko ndi kubona aheruka kuyikina 2024 mu kwa gatandatu, urumva hashize umwaka. Urumva ko ikipe ya nyamukandagira rwose iri mu biganiro n'abakinnyi beza wenda bafite amazina asa nkaho ari hejuru ugereranyije n'abo yaguraga, kuko kuzana umukinnyi nka Hakim Kiwanuka ukina ikipe y'igihugu ya Uganda gusa ariko nta yindi mibare yindi ugendeyeho rwose. Ariko uyu nguyu ubona ko afite imibare myiza cyane imuvugira. Ubu ni ukubihanga amaso tukareba uburyo bimeze, tukareba uburyo nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu igomba gusoza deal y'uyu mutaramu rwose, kugira ngo irebe uburyo yazana nimero 7 hatari, nimero 7 ubice bigacika, nimero 7 ugezweho. Hari amakipe menshi nabonye none ngari kumushaka, nimba atari bya bintu byo gukabiriza umukinnyi kugira ngo transfer itirangira rwose. Ngo hari ikipe yo mu cyiciro cya kabiri muri Tunisia ngiri kumushaka, ariko natekereje ndavuga ati uyu mukinnyi ashobora kuba afite ikintu bita pressure yuko nundi amasezerano muri ngo Yaounde FC 24 niyo kipe yakiniraga amasezerano yararangiye, ngo ntago ari mu bakinnyi ikipe igomba kongera amasezerano. Navuze ati rwose wasanga ari impamvu
Nyamukandagira mutekerejeho, ariko Nyamukandagira mushishozi bwayo ndakeka ubwo nayo igomba kureba nimba ari ukwiriye kuba yaza muri APR.